Nanone indi nkuru y'incamugongo, ibirombe byamaze abantu muri rusange, mu gihe ikirombe cyaguye kigahitana abantu babiri, undi agakomereka. Mu bapfuye harimo umukobwa w'imyaka 23 usize abana batonya cyane, ndetse avuga ko asize n'uruhinja. Yari afite abana babiri, asize umwana ari mutonya n'uruhinja rukiri rutoya. Ni mu gihe aba bantu bakoraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu karere ka Rwamagana, mu murenge wa Musha. Ikirombe cyagwiriye abakoraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, babiri bahita bapfa, undi arakomereka. Abaturage bavuze ko mu bapfuye harimo umukobwa w'imyaka 23 usize abana babiri, harimo uruhinja rw'amezi 4. Ni mu gihe ibi bintu cyangwa ibirombe bikomeje kugwira abantu. Ibintu turi kwibaza, ibi birombe kubera iki biri kugomeza byangiza abantu muri rusange? Abantu bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, mwongere ibikoresho cyangwa mukotorore bino bintu, mumenye ngo ese biri gupfira he cyangwa biri kugenda bite kugira ngo aba bantu bapfire mwa bino birombe cyangwa baburemo ubuzima. Mu gihe tukomeza kwibutsa abakobwa cyangwa abagore, ibi bintu byo mu birombe ntabwo bibareba. Iyi mirimo niyo ni iy'abagabo yo kujya gucukura amabuye y'agaciro. Ibi bintu abagore muri rusange muba mugomba kuguma hejuru ku isasiye, ntabwo muba mugomba kujya mu birombe mo hasi ngo mujye gucukura amabuye. Ndetse iyi yari incamake y'amakuru ngiye kwibagezaho. Nitwurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banzi ku izina rya Kidasamura Movie. Murabizi ko tubakorera ibintu byiza cyane. Kwa subscribe nawe nimba aribwo bwa mbere ukigera kubona umuyoboro. Iyi yari incamake y'amakuru. Reka turambure amakuru mu buryo butandukanye. Ugize ikibazo cyangwa ushaka gutanga igitekerezo, watwandikira kuri ya nimero dusanzwe tubaha yacu ya WhatsApp, cyangwa ukayihamagara, byose biremewe. Rwamagana, mu murenge wa Musha, ikirombe cyagwiriye abacukuraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, babiri bahita bapfa, undi umwe arakomereka. Abaturage bavuze ko mu bapfuye harimo umukobwa w'imyaka 23 usize abana babiri, harimo uruhinja rw'amezi 4. Mwumve ko uyu muntu ahasize ubuzima yagiye gushaka imibereho mu kirombe cy'amabuye y'agaciro. Ni mu gihe mu baturage batuye mu mirenge itandukanye bakomeza kuvuga yuko aba bantu bakunze gupfira mwa bino birombe bakwiye kujya bajya mu birombe bafite ubwishingizi cyangwa bafite ama assurance, mu gihe bagize ikibazo ama assurance akabishyurira cyangwa n'imiryango yabo, kuko abapfuye afite abana, assurance igasigara itunga abo bana. Kora subscribe rero kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Iyi mpanuka yabaye ntago ari mbi, nta nubwo ari na nziza. Iyi mpanuka nta muntu yahitanye, nta n'umuntu wakomeretse. Imodoka yagiye igonga umukingo. Iyi modoka yari inkongomani, yari iri mu bwoko bw'amakamyo. Ubwo yavaga Rubavu yerekera Musanze, yaguye ahagana mu masaha ya saa 6 z'amanywa, mu gihe bamwe ntawakomeretse, nta n'ikintu byangije. Yagonze umukingo, urumva ko nta kintu na kimwe kigize gikomereka. Ibyo nabyo nagira ngo mbibabwireho mujye mubimenya. Aho ngaho none nagiye gushakira amakuru y'umunsi, nahuye n'iyo mpanuka idateye ikibazo. Nibwo maze kubona yuko impanuka zikomeje kugabanuka mu mihanda. Kora subscribe kuri Kidasamura Movie kugira ngo tujye tubana. Kandi Kidasamura Movie ni ihuriro ry'ibiganiro byinshi. Nkomeza gusengera ababuze ibyo kurya cyangwa abarwaye muri rusange. Umuntu wabuze ibyo kurya, Imana imuhe icyo kurya cyangwa imuhereze ikintu cyo gukora kugira ngo abone imibereho. Abantu barwaye muri mu bitaro, Imana ibarinde kandi Imana ikomeze ibahe guhumeka, mukomeze muri bazima. Kandi nabasezeranye yuko Imana izabafasha mukava mu bitaro amahoro. Bantu mwabuze ubwishyu, Imana ibahe aho mukura akazi kugira ngo mubone ubwishyu. Muri rusange, abasabirizi, impumyi, abapfakazi, musabiriza cyangwa mukora akazi ko gusaba aribyo bibatunze muri rusange, mubone abagira neza babagirira neza kugira ngo mubone imibereho ya buri munsi. Aba bana tubona ku mihanda bave ku mihanda bajye mu mashuri. Leta y'u Rwanda yavuze yuko aba bana bashyizwe mu mashuri, ariko sinzi impamvu bakigaragara kuri ino mihanda. Ni mu gihe ababyeyi badakora inshingano zabo nk'uko bikwiye. Baravuga ngo byara abo ubashije kurera ndetse n'ubyare abana ngo bajye mu mihanda. Murakoze cyane. Okay. Nta kibazo, wibureka gatoya, turaza kureba ukuntu tubikora, ubundi nyuma ndi ndaza kukubwira uburyo icyo byagenze aricyo bitwaye. Ujya umva ukuntu ibintu bimeze, wowe bikore kuriya, nindangiza ndaza ndabikemura nyuma, sibyo? We nta kibazo man, bikore, ndaza kuza mu kanya nka saa 10 ndaba mpageze, cyangwa saa 10:30 ndaba mpageze, ntugire ikibazo. Okay, sawa sawa rero, ugire umunsi mwiza kandi mukomere, kandi Imana irakomeza kubahereza umugisha, sibyo? Imana ibarinde, Imana ibarinde, ibahe kwizera, ibahe kuguma, mugire iruhuko budashira. Muri rusange ntacyo nabifuriza nk'iki. Nta kibazo rwose. Sawa sawa rero, ubwo turaza gusubira, sibyo?